Noneho operasiyo mugongo yakozwe n'abahozerendo bakigarura imbunda nini y'umusada M23 imbunda no zigafatwa ku bwinshi abasirikare bane ba M23 bagafatwa mire n'abahozerendo mu bikorwa bikomeye cyane byagise byongeye kubera hano noneho ibi byose byongeye gushegesha M23 mu bikorwa byose bya gisirikare uyu mutwe urimo ku butaka bwa Kongo n'operasiyo karundo yakozwe mu rukerera rwa Karikare M23 yongera gutungurwa n'igitero cy'abahozerendo ibi byose nakasa mutwe ku buryo bukome kugeza ubu bitangazo rikome ryamaze gusorwa na eta majora FRDC yongeye kwishimira intsinzi ikomeye cyane ikomeje kugerwaho n'abahozerendo mu bikorwa byose bya gisirikare bongeye gushimirwa byimaze abahozerendo gukomeza kuzengereza M23 by'umwihariko bongera gushimirwa gukomeza kwigarura ibice byinshi bitandukanye byo muri teritwari ya Warikare kugaruza agace kose ka Ipinga kamaze kwirukanwamo M23 aka gace kose kagenzurwa n'igisirikare cya FRDC bongeye gushimirwa na operasiyo kandi akozwe kuri wa gatatu igakorerwa mu Mugunga igasiga higarura imbunda karundo yateretwaga ku misozi ya Minu ya Mugunga yakoreshwaga na M23 mu gutanga umusada ukomeye cyane ku basirikare ba M23 mu bikorwa byose bya gisirikare na mu operasiyo yahanganishaga M23 na FRDC mu bice byinshi bitandukanye byo muri teritwari ya Rucuru na teritwari ya Masisi akantu ku kandi turagaruka ku byi operasiyo karundura n'ibikorwa byose bya gisirikare bikomeje kurwa n'abawazerendo bigacabiranye ndetse bigacanganyikije M23 ikongera gutakaza ibice byinshi bitandukanye mu burasirazuba bwose bwa Kongo sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande rurashyiranye ku buryo bukome muri teritwari ya Masisi ibikorwa bikomeye cyane byagize byongeye kumvikana muri aka gace n'akasa mutwe ku buryo bukome nyuma y'igihe kinini muri teritwari ya Masisi hatumvikana ibikorwa bihambaye bya gisirikare urugamba rwongeye kubyuka muri uyu munsi n'akasa mutwe ku buryo bukome mu makuru akomeye cyane turongeye tugaruke ku byo uru rugamba rwongeye kubyukira ahantu ruhuza M23 na FRDC sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande turongera dutemberere mu bice byinshi bitandukanye ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo turagira muri teritwari ya Rubero turagira muri teritwari ya Warikare ndetse twongera tugere muri teritwari ya Nyiragongo na teritwari ya Rucuru turongera tugere muri teritwari ya Karimwe ahakomeje kumvikana ibikorwa bikomeye opposition na deployment karunda gukomeza kurungi kwa abasirikare ba Burundi FDNB n'igisirikare cya FDR n'igisirikare cya Kongo FRDC tare ibikorwa bihambe byagise byongeye kumvikana ndetse bikomeje gutegurwa karehe mu bigomba kuzengereza M23 arongera kumvikana ibikorwa bikomeye n'ibitero shuma bigomba kunyuzwa karehe bikerekezwa mu bice byinshi bitandukanye bigakurwa muri Kivu Amajyepfo bikerekezwa muri Kivu Amajyaruguru kungabanya ndetse no kugaba kuri M23 ngo uyu mutwe kongera kuzengerezwa ku buryo bukomeye sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhare Martin Fayulu arakomeza kuzengereza bikomeye cyane Perezida Félix Antoine Tshisekedi uyoboye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo arongera kumubaza uburyo ki azagaruza ibice ngo hafi ijana na makumyabiri byigaruwe na M23 mu bikorwa byose bya gisirikare uyu mutwe urimo ku butaka bwa Kongo ibi byose ndetse n'andi makuru akomeye cyane agezweho ku mutekano politiki na demokarasi ni inkuru zikomeye tujye kugaruka kandi ku kandi ku buryo burambuye kuri murongo mugari bageze amakuru agezweho ku mutekano politiki na demokarasi ikaze none inshuti z'akadasoka turongeye turabatumiye muze none twongere duhure mwibuka gukanda ku jambo subscribe ni hasi gato kuri buto y'umutuku mukande no kunzogera ubundi mujye mukomeza kuba natwe gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze noneho byakomeye cyane ibyo bikorwa bikomeye cyane bya gisirikare bya cyubyukiye mu Mugunga muri operasiyo kandi ahuje wazeru na M23 igitero cy'abazindu kuri M23 i Mugunga tongeye gushegesha M23 igitero gitunguranye cyane cyagabwe ku biro bya M23 n'igitero bivuga ko cyasize igisirikare cy'abazino kigarura imbunda n'izu uyu musada M23 imbunda no zigera ku munane zifatwa n'abawazerino abasirikare bane ba M23 bafashwe mirimo ibi byose byongeye gukangaranya M23 ibikorwa n'urugamba rwongeye kumvikana ahantu rwahuje M23 na FRDC n'akasa mutwe ku buryo bwo arongera kumvikana isubira inyuma rya M23 igije cyose cyavuyemo M23 cyase gikabwa byero na kuresa FRDC yongeye kureza abasirikare bagiye gutanga umusada ku bawazerendo ubu bakaba bagenzura aka gace gatanu kuri gatanu mu makuru yumvikana cyane nuko ku ruhande rw'abazerendo abasirikare baburiye ubuzima mu bikorwa bikomekera byabahanganishe M23 mu gihe ku ruhande rwa M23
uretse abasirikare bo nibafashwe imiri n'abahoze rendo abasirikare batatu nabo bongiye gukomereka ku buryo bukomeye abasirikare bagera kuri bataratu bakicwa byeruye nyuma y'iki gitero kanura cyari gitunguranye cyane kuri M23 ivumbi rikomeje gutumuka ku buryo bukomeye abahoze rendo bayakomeza kwisosera M23 mu bitero bishitunguranye cyane bikomeje kuzengereza M23 arongera kumvikana ko abahoze rendo kugeza ubu bagenzura ibice byose byo muri teritwari ya Warikare pinga yose ubu iragenzurwa n'igisirikare cy'abahoze rendo nyuma yo gukubita inshuro bakirukanamo M23 mu rugamba kano rwabereye ahantu hakasamutwe ku buryo bukomeye kugeza ubu FARDC iragomeza kubyina intsinzi mu bikorwa byose bya gisirikare nyuma yo gukomeza kwirukana M23 ibi byose irakomeza kubikesha abasirikare bahoze rendo bakomeje kwigaragaza mu bikorwa byose bya gisirikare bagasubiza inyuma M23 ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande neza neza muri teritwari ya Karehe ibikorwa bikomeye cyane bya FARDC byongeye gutegurirwa ahantu hakasamutwe ku buryo bukomeye arugira kumvikana iyo herezwa ry'abasirikare bashya b'Abarundi abasirikare bashya ba FARDC abasirikare ba FDLR abasirikare ba SADC bari mu bikorwa byose bya gisirikare arugira kumvikana imyitozo n'amahugurwa akomeye cyane akomeje guhabwa iyi coalition yongeye kubarizwa aha hantu ngiri gutegura ibitero shuma n'ibikorwa byose bya gisirikare byo kwigabiza M23 mu bice byose M23 tugenzurwa ku butaka bwa Congo amakuru akomeye cyane akomeza gutangazwa n'ibitangaza bakuru byinshi byandikira ku butaka bwa Kongo byongera kugenzura kantu ko kandi mu bikorwa bikomeye cyane bitegurwa na FARDC barongera kuvuga ko ibikorwa bya gisirikare bikomeje gutegurwa Karehe bigomba kugarwa kugabwa muri Kivu amajyaruguru mu bice byose bigenzurwa na M23 n'amakuru akomeza hamya ko ibi bitero kandi bishobora gucuswa ku butaka bwa Uganda kuko ibi byose byaganiriweho bikongera kwemeranwaho hagati y'umugaba umukuru w'igisirikare cya Congo FARDC ndetse n'umugaba mukuru w'igisirikare cya Uganda PDF mu ruzinduko rukome umugaba mukuru wa FARDC aherutse kugira mu gihugu cya Uganda kugeza ubu ibintu bigiye gukomera M23 ku buryo bukomeye ibikorwa bya gisirikare bigiye kongera kumvikana mu bice byinshi bitandukanye ku ruhande rwa M23 gukomeza kwibasirwa na FARDC mu gihe FARDC yongera gutegura ibitero byose by'indege ngo bigomba guhagurukirizwa mu bice byose bitandukanye bya M23 kugeza ubu ibitero by'indege byamaze gutangizwa mu bice byinshi bitandukanye indege nyinshi zatangije ibikorwa byose byo kuneka akantu ku kandi mahabarizwa mu opposition ya gisirikare ibikorerwa muri nawo zose za M23 ndetse zimwe zinatangira ibikorwa byose byo kugaba itero kandi ku bice byose bigenzurwa na M23 ahantu harungira gutegurirwa urugamba rukomeye cyane ku ruhande rwa FARDC ibintu bigiye gukomera ku buryo bukomeye sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande noneho mu bikorwa bikomeye cyane bizindutse bihuza M23 na FARDC birahambaye cyane mu makuru akomeye cyane turagaruka mu bikorwa bikomeye igitero bivuga ko cyagabwe n'igisirikare cy'ubundi kikise kure ku birindiro bya M23 ni muri teritwari ya Warikare mu gace ka Ipinga ibikorwa bibyutse bihuza M23 mu ntambara y'urudacizindutse na kasamutwe ku buryo bukomeye mu makuru akomeye cyane turagaruka kuri operation n'iki gitero kanura cyongeye guhumagiza M23 mu bikorwa byose byagize byongeye kumvikana hano nanone kandi turongeye tugaruka muri teritwari ya Masisi muri Bashari Mukoto hafi ya teritwari ya Rucuru ibikorwa biramucyaro bihuza M23 kuresa FARDC birahambaye ku buryo bukomye biravugwa ko igitero kanura cyakoresa FARDC cyo kwisubiza inyuma ndetse no guhumagiza M23 cyongeye kubyukirizwa hano nakasamutwe ku buryo bukomye ibikorwa byose bya gisirikare benshi bongeye guhunga ibyo bikorwa bikomeye cyane bya gisirikare byukiye ahantu akantu ko kandi mu makuru akomeye cyane twongeye kumenya gatanu kuri gatanu turagaruka muri ibi bikorwa byose bya gisirikare turongera tutembere mu bice byinshi bitandukanye byo muri teritwari ya Masisi none turebe uburyo byifashe turagira nk'ahitwa Masisi ku izone tugere muri teritwari ya Rubero tugere muri teritwari ya Nyiragongo ndetse turatembere no muri teritwari ya Rucuru ibice byose turongera tugeramo azindukiye amakuru akomeye cyane kandi y'ingenzi mu bikorwa bikomeye cyane bya gisirikare bibyutse bihuza M23 na FARDC
Nanone kandi turongera tujyari Goma mu murwa mukuru wa Kivu amajyaruguru ubwo bani bwinshi ibikorwa byose by'ubugizi bwa ne birakomeza gufata indi suri Goma mu murwa mukuru wa Kivu amajyaruguru gukomeza kwikanga ibikorwa byose bya M23 nyuma y'uko bivugwa ko igisirikare cya M23 cyatangije ibikorwa byose bya gisirikare intambara karunura igoma kuri mu murwa mukuru wa Kivu amajyaruguru ibi byose bikongera gukangaranya bose ku buryo bukomeye akanuko kandi turongera tugaruke igoma rwagati tugenzura kantu kuka tubaha amakuru ingenzi kandi akomeye mu bikorwa byose bikomeje gutegurirwa igoma n'ibikorwa byose by'ubwoba bwinshi n'umutekano muke ibikorwa byose byakoresha FRDC bikomeje gutegurirwa igoma inama zose z'igitaraganya zongeye gutegurirwa igoma zihuza etamajoro ya FRDC abayoboye ingabo za SADC abayoboye ingabo z'abarundi ndetse n'abayoboye bacancuro mu bikorwa byose bya gisirikare byumvikana mu bice byinshi bitandukanye mu burasirazuba bwose bwa Kongo mu rugamba koresha FRDC ihanganye na M23 turongera tugaruka ku itangazo rikomeye ryasohowe na M23 nyuma y'izi nama zikomeje guterana ndigoma ngo ziga ku bibazo karundu zikongera gutegura intambara kandi kuri M23 igisirikare cya M23 abayobozi bo muri AFC bongeye gusohora itangazo ryongera kuvuga byinshi ritangaza amakuru menshi ku bibazo bya M23 ndetse n'imyanzuro ikakaye ubutwa M23 ngo giye kongera ugafata mu bikorwa byose by'imindura amatwara arimo ku butaka bwa Kongo ikaze none inshuti z'akadasohoka muze none duhure turongeye turabatumiye muze twongere duhure kuri umwongo mugari duhure mukanda ku jambo subscribe ni hasi gato kuri buto mutuku mukande no kunzogera ubundi mujye mukomeza kwa natwe gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze birakomeye cyane Goma mu murwa mukuru wa Kivu amajyaruguru ngigitero cya M23 gukomeza gusatira Goma ibi byose birakomeza guteza urupfu birakomeza guteza zo byose by'umutekano muke ikikango ni cyose muri FRDC ngo kuko yamaze kumenya neza ko yamaze kwatakwa n'abasirikare ba M23 batangije ibikorwa byose bya organization ibikorwa byose by'ubutasi ibikorwa byose by'intambara harongera kumvikana ibitero shuma n'ibikorwa bikomeye cyane bya hato na hato mu bice byinshi bitandukanye Goma mu mukuru wa Kivu amajyaruguru mu makuru akomeye cyane atangazwa na etamajoro ya FRDC ishinzwe ibikorwa byose Kongo Kinshasa yahanganye na M23 ku butaka bwa Kongo barongera gutangaza igitero gisha cya M23 abasirikare hafi 210 ba M23 bamaze kwivanga n'abaturage batuyigwa mu murwa mukuru wa Kivu amajyaruguru ndetse ngo banatangiza ibikorwa byose bya gisirikare batangiza ibikorwa byose by'ubutasi akantu ku kandi barakomeza kuneka ibikorwa byose bya FRDC bakageza amakuru akomeye cyane mu biro bya M23 ibi byose biri mu mbogamizi ndetse n'ibiri gutere gutsindwa gukomeye cyane kwa FRDC gutakaza abasirikare gutakaza ibice kuko ibitero byose bitegurirwa igoma ngo bisangwa byamenwe na M23 akongera kumvikana ambushe n'uduco dukome dutegwa koresha FRDC ubwo igaba ibitero mu bice byinshi bitandukanye bya M23 akantu ku kandi arakomeza kumvikana ibikorwa bikomeye cyane bya gisirikare inama za hato na hato zikomeje guterana ndigoma zuza etamajoro ya FRDC n'abayoboye ama operation ibikorwa byose bya gisirikare kwa risimi ihangana na M23 ngo arashaka gutangiza ibikorwa byose ngo byo gutata gufata akantu ku kandi mateko za M23 ziri mu bice byinshi bitandukanye bya Goma ndetse n'ibindi bice bigenzurwa na FRDC kugeza ubu inama zikomeye zateraniye ku munsi w'ejo Goma zahuje abayobozi bose bayoboye ibikorwa byose bya gisirikare bongeye kwemeza ibikorwa byose byo kongera kugabira rimwe ibitero kuri M23 uyu mutwe kongera kwirukanwa ndetse ugatsembwa mu bice byose ukamburwa ibice byose bigoreye ku butaka bwa Kongo urugamba rukomeye n'ibitero shuma biremereye byane bitangirijwe muri teritwari ya Warikale igomba kwirukanwamo M23 ibice byose byigaruwe n'uyu mutwe witwaje intwaro mu bikorwa byose bya gisirikare ugomba kwamburwa na M23 muri uturuturu kuri wa gatatu tariki ya gatatu hongeye kumvikana igitero gikomeye cyane cy'abarundi cyongeye kwisekura ku bintu bya M23 bibarizwa neza hafi ya centre ya Ipinga muri teritwari ya Warikale ubwo bani bwinshi guhungabana gukomeye cyane kwa M23 abasirikare bane ba M23 basibicwa n'igitero kandi akingabo z'abarundi hongeye gukurikirwaho ibikorwa bikomeye cyane bya gisirikare byahuje M23 igisirikare cy'u Burundi guhangana gukomeye cyane kumvikanye mu rukerera bivugwa ko ari igitero gikomeye cyane cyatangiye isaha 9 z'urukerera rwo kuri wa gatatu tariki ya gatatu kugeza na n'urambikanye ku buryo bukomeye cyane kuri M23 na FRDC arongera kumvikana umusada ukomeye uzaniwe ingabo z'abarundi ndetse n'abawazerindumi
Musada uzanwe n'abasirikare ba FRDC ngo ndetse n'igisirikare cya FDLR bagiye kwifatanya n'igisirikare cy'Abarundi. Ibi byose byongeye guteza urwoba rukome ndetse n'urugamba rukome cyane rwongeye kumvikana ahantu mu makuru akomeye cyane. Nuko igisirikare cya M23 ngo cyongeye gusubizwa inyuma cyongeye kurekura ibice byinshi by'ingenzi byo muri teritwari ya Walikale, kuko ngo ni uburyo bwiza bwo kwikivuna ndetse no guturuka no guturutsa abasirikare. Ibikorwa byose kuko igitero bagabweho na FRDC kihambaye cyane ku buryo bukome. Kugeza ubu igisirikare cya M23 cyategetswe gusubizwa inyuma nkuko byavuye mu ibukuru muri leta majoro ya M23 ngo bitewe nuko igitero karundura bagabweho cyagabwe n'abasirikare benshi ku ruhande rw'ukoresha FRDC kidashobora gusubizwa inyuma n'abasirikare bake ba M23 bari ku mirongo y'imbere muri teritwari ya Walikale. Ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye, arongeye kumva ihunga ry'abasirikare ba M23 ubwo bwinshi bwatashe igisirikare cya M23. Igisirikare cya FRDC bikorwa bikomeye cyane bya gisirikare kibyukirije muri teritwari ya Walikale n'akasa mutwe ku buryo bukomeye. Ibice byose bishobora kurangizwa byigaruwe na koresha FRDC, kuko uyu mutwe ugomba kwirukanwa muri teritwari ya Walikale ndetse ugakurikiranwa mu bice byinshi bitandukanye byo muri teritwari ya Lubero na teritwari ya Masisi. Nanone ibirongera kutwinjiza mu bikorwa bikomeye cyane bya gisirikare intambara karundi byukiye muri Bashari Mukoto hafi ya teritwari ya Rucuru. Ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye. Igitero cya koresha FRDC igizwe n'igisirikare cya Congo FRDC, igisirikare cy'abandi FDNB ndetse n'abawazerendo bongeye kwibasira M23 bya nyabyo. Ivumbi ryongeye gutumuka ku buryo bukomeye. Kugeza ubu urugamba rukomeye ruri kumvikana ahantu n'urw'amagasa ku buryo bukomeye, arongera kumvikana sharing zihamba hakomeje kwifashishwa imbunda n'iziremereye. Ku ruhande rwa M23 biravugwa ko bakomeje gukoresha imbunda ya Long Artim, imbunda z'umusada ni nyinshi. Ku ruhande rwa koresha FRDC ivumbi ryongeye gutumuka ku buryo bukomeye. Abaturage barongera guhunga ibikorwa bikomeye bya gisebe byongeye kubyukira ahantu n'akasa mutwe ku buryo bukomeye. Akanuko kandi turakomeza kuhakurikiranira iby'amakuru n'urugamba rukomeye cyane rubyo cyane kuko nakasa mutwe ku buryo bukomeye. Si byo gusa nanone kandi ku rundi ruhande isake mwe ibikorwa byose byongeye kubera ahantu byongeye gutera ubwoba bukomeye cyane kuri M23 na FRDC. Impande zombi zongeye gushya ubwoba ku buryo bukomeye n'agace kongeye kwitwirimbukiro bya nyabyo. Gukubitirwa muri sake ku ruhande rwa M23 igakubitwa na koresha FRDC abacancuro ndetse n'igisirikare cya SADC n'igisirikare cy'Abarundi. Urugamba rwongeye kubera ahantu rwasize rusubije inyuma M23 yongera kuva hafi ya santire ya Sake izamuka hejuru mu misozi ndetse na koresha FRDC itinya kwinjira santire ya Sake rwagati kuko bisa nk'aho hari agatego gakomeye ndetse yari bukubitirwa mu bikomeye na M23. Amakuru akomeye cyane azindutse ahantu aravuga ko impande zombi zongeye kugira ubwoba zikomeje kureba na yungwe kugeza ubu bakaba babyutse amahoro. Gusa isaha n'isaha akaba ashobora kumvikana urugamba rw'amagasa hagati ya M23 na FRDC. Si byo gusa nanone kandi ku rundi ruhande ngo mu bikorwa bikomeye cyane bya gisirikare byari bihanganisha M23 na FRDC mu gace ka Gashebiri. Mu rugamba rukomeye cyane bivugwa ko rwapfiriyemo abasirikare bane ku ruhande rwa M23, 17 ku ruhande rwa koresha FRDC, n'undi mabazere ndo barindwi aba FDLR batanu ndetse n'abasirikare bandi batatu n'abasirikare ba SADC babiri. Ibi byose byongeye gutera imagarara ku buryo bukomeye. Urugamba rwongeye kumvikana ahantu n'akasa mutwe ku buryo bukomeye. Kugeza ubu amakuru akomeye azindutse aturuka mu gace ka Gahanga barongera kuvuga ibikorwa bikomeye cyane bya gisebe byongeye kumvikana ahantu. Bivuga ko M23 byasize itsinze yirukanye koresha FRDC ikagenzura akantu ku kandi. Agace kose ka Gashebiri bukaba kagenzurwa na M23. Bikavugwa ko muri iki gitondo umutwe wa M23 uri kuvana ibikorwa bye byose gisirikare mu gace ka Gahanga werekeza Gashebere ngo mu gukomeza gukurikirana FDLR ndetse no gukomeza gukurikirana FRDC. Ibintu bigiye gukomera ku buryo bukomeye mu gace ka Gashebere hanogera kumvikana ibikorwa bikomeye cyane bya gisirikare kandi rwakoresha FRDC gutegerezanya icyizere ndetse biteguye M23 mwitego rugamba rukomeye cyane ahantu mu makuru araza imbere. Dushobora kubagezaho ibyo rugamba rukomeye cyane rushobora ko rigiye kubera Gashebere kuko kwerekezwamo M23 mu gihe aka gace kagenzurwa na FRDC ni ikosa rikomeye mu gihe gikomeza kumvikana ibikorwa bikomeye cyane bya gisirikare. Noneho byongeye gufata isura hagati ya M23 na FRDC.